atari byo, ahubwo ari ukubeshya, ari inkuru z'ibihuha. Gusa aya makuru yatangajwe na bamwe mu baturage baturiye aha ngaha aho ibi byaje kuba byabera. Aya makuru yose umunyamabanga nshingwabikorwa neza cyane. None reka tubone rero kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none, nshuti mukundwa. Rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news, natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru yakomeje kugenda ivugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse yakomeje kugenda inandikwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inka mu karere ka Gatsibo byakomeje kugenda bigarukwaho ko yaje kubyara abana babiri, cyangwa se yaje kubyara impinja ebyiri. Ni ibintu rero bitamenyerewe, aho bivugwa ko ibi byabereye mu karere ka Gatsibo, mu murenge wa Ngarama, akagari ka Karambi, nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho n'abaturage muri kano karere ka Gatsibo, by'umwihariko muri uyu murenge wa Ngarama. Aya ni amakuru rero yakomeje kugenda agarukwaho na benshi, aho bamwe bakomeje kugenda batangaza ko isi ishobora kuba igeze ku iherezo. Ndetse amakuru twaje kuba twamenya ni uko bamwe mu baturage hano muri kano karere ka Gatsibo, muri uyu murenge wa Ngarama, muri kano kagari ka Karambi, baje kuba rero ngo bafungwa, aho ngo iyi nka ikimara kubyara izi mpinja ebyiri, bamwe mu baturage byabateye ubwoba, ndetse na nyiri iyi nka biza kumutera ubwoba, ngo birangira uyu muturage nyiri iyi nka afashe umwanzuro abaga iyi nka. Bikaba bivuga ko rero bamwe mu baturage baje kuba barya kuri iyi nka baje kuba ngo bafungwa. Aya ni amakuru rero guturuka muri kano karere ka Gatsibo, muri uyu murenge wa Ngarama, aho ibi bintu byakomeje kugenda bitera abantu benshi ubwoba. Amwe mu makuru rero akomeje kugenda agarukwaho, ndetse tufite tujye kuba twabagezaho muri kano kanya, y'ibijyanye n'iyi nka yaje kuba yabyara impinja ebyiri, nk'uko biri kugarukwaho rero ngo izi mpinja ngo zikaba zajyanwe kwa muganga. Tukaba rero tujye kubigarukaho muri iyi nkuru kugira ngo tubiramburire hamwe, uze gusobanukirwa neza niba koko ibi byaje kuba byabaho, niba bitabayeho se ibi byaba ari ibihuha. Byose rero tugiye kuza kubigarukaho muri iyi nkuru, umenye neza ese akarere ka Gatsibo, by'umwihariko muri uyu murenge ibi byaje kuba byaberamo, baba batangaza iki, ubuyobozi bwabo bwaba butangaza iki kuri iyi nkuru iri kugenda igarukaho muri kano karere ka Gatsibo. Mbere rero uko tugaruka kuri aya makuru ku buryo burambuye, reka tugusabe gukanda kuri s'abonner cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru, notification ujye uzibona uri mu ba mbere, inkuru zacu ujye uzikurikirana 5 kuri 5. Kora share cyangwa se partage amakuru, yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ntiwibagirwe gukora like, ujya hasi muri comment usibye igitekerezo cye, kuko nacyo ni ingenzi cyane. Nkwaye ikaze. Tudatinze rero, reka twanzikire muri kano akarere ka Gatsibo. Ni inkuru iri kugarukaho cyane. Ku makuru rero twaje guhabwa na bamwe mu baturage batuye hano muri kano karere ka Gatsibo, by'umwihariko muri uyu murenge wa Ngarama, muri kano kagari ka Karambi byaje kuba byaberamo, bakaba baje gutangaza ko ibingibi byabaye koko, nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho. Nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abigarukwaho, kuva ku wa gatanu w'icyumweru gishize nibwo mu kagari ka Karambi, mu murenge wa Ngarama, mu karere ka Gatsibo, bamwe mu baturage baho bakomeje gukwirakwiza inkuru y'inka yabyaye ibintu bisa nk'abantu. Bikaba bivuga ko rero ngo ari abantu iyi nka yaje kuba yabyara rwose. Kuko ibi ngibi mu bwenge bwa muntu ibi bintu byaba bishoboka koko? Mu nkuru Igicumbi News dukesha iyi nkuru yashyize hanze, yavugaga ko bamwe mu baturage bavugaga ko iyo nka ikimara kubyara, nyirayo yahise agira ubwoba arayibaga, arangije ayiha abaturage barayirya. Abaturiye aho byabereye babwiye Igicumbi News dukesha iyi nkuru ko iyi nka yabazwe kugira ngo itazazana umuzimu mu muryango. Gusa abayibaze ndetse n'abayiriyeho batawe muri yombi, nk'uko twari tubigarutseho mu nkuru hejuru. Bamwe mu baturage babwiye Igicumbi News dukesha iyi nkuru ko bishoboka ibyabaye kuri iyi nka byaba byaratewe no kuba yararamburiye, cyangwa se byatewe. no kuramburura. Ubwenge bwa muntu rero biragoye kuba bwakwakira ko ibi bintu bishobora kubaho, ko inka yabyara umuntu. Ariyo nayo mpamvu rero abantu benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye, bavuga ko iyi nka, ibi bintu bakomeje kugenda bavuga w'umurenge wa Ngarama yahise ibihuha, avuga ko ibyo nta byabaye, ahubwo byakwirakwijwe n'abaturage. Kugeza ubu abakirimo gushakishwa kugira ngo bigishwe. Ibi rero bikaba byakomeje kugenda bitera abantu benshi ubwoba, ariko mu by'ukuri nk'uko byaje gutangazwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Ngarama ko ari ibihuha, abaturage bakimara kubona iyi nka yaramburuye bakaba batekereje ko yabyaye impinja ngo zigera kuri ebyiri. Ni ibintu rero byakomeje kugenda bitera abantu benshi ubwoba. Gusaba abaturage baje gukwirakwiza iyi nkuru isa naho ari igihuha, bakaba bari bakomeje rero kugenda bashakishwa kugira ngo bigishwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngarama Felicien, mu kiganiro yagiranye n'Igicumbi News dukesha iyi nkuru, yagize ati: "Ayo makuru ntabwo ariyo, twarabikurikiranye tukimara kubyumva, ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo, kuko twasanze ari amakuru y'ibihuha. Bamwe batangiye bavuga ko byatangiriye mu murenge wa Katabagemu muri Nyagatare, abandi bakavuga ko muri Nyagihanga, ibi ariho byaje kuba byatangirira biza muri Ngarama." Aho yagize ati: "Natwe twagiye kubona tubona ibinyamakuru bigiye bitandukanye byakomeje kugenda byandika kuri aya makuru ko mu murenge wacu muri kano karere ka Gatsibo haje kuba haboneka inka yaje kubyara, ikabyara impinja ebyiri cyangwa se ikabyara umuntu. Natwe rero nibwo twaje kubikurikirana kugira ngo tumenye neza iby'aya makuru, tuza gusanga ari ibihuha byakomeje kugenda bigarukwaho cyanditse binatangwa na bamwe mu baturage. Ari nayo mpamvu rero dukomeje kugenda twigisha cyangwa se dushakisha bamwe mu baturage bakomeje kugenda batanga ibi bihuha by'iyi nka ngo yaje kubyara umuntu, kugira ngo tuze kuba twabigisha." Iyi ni inkuru rero iri kugarukwaho.